Yesu nashimwe cyane, ndabasuhuje, nimugire amahoro y'Imana. Amazina yanjye ni Evangeliste Ruhumuriza Herimani. Igitondo cy'umugisha kuri mwese. Impamba y'umunsi. Igitondo nk'iki ngiki mbifurije abantu bamaze gukora subscribe kuri Siyoni Nshya TV. Imana yo mu ijuru nibaho umugisha itagabanyije. Nawe utari wakora subscribe, nyemera ukore ukande kuri subscribe, nurangiza ukande kukazogira, uzajya uhita ubona notification tukimara gukora ikiganiro kikugeraho. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha mwinshi cyane. Abantu bari mu Rwanda mbifurije umugisha w'Imana, abari muri diaspora zitandukanye mbifurije umugisha w'Imana. Aho bwamaze gucya mbifurije umugisha w'Imana, nimugubwe neza. Aho mugiye kuryama namwe nimugubwe neza mu izina rya Yesu. Ikiganiro muri buze kukibona mubyutse. Yesu nabaho umugisha mwinshi cyane. Mureke mbabwire mwabera b'Imana, mu igitondo nk'iki ngiki nkuzaniye ijambo rivuga ngo Imana yakire dosiye yawe. Imana niyakire dosiye yawe. Reka nkubwire inshuti yanjye, Imana niyo yonyine ijya yakira dosiye y'umuntu ntimusubize inyuma. Abantu bagusubije inyuma, abavandimwe bagusubiza inyuma, waradepoje mu mishinga itandukanye bagusubiza inyuma, ndetse hari aho baguhamagaye n'aho bataguhamagaye. Ariko reka nkubwire, Imana niyakira dosiye yawe. Reka nkubwire, uri buze kubona igisubizo giturutse kuri yo, uri buze kubona igisubizo cyiza giturutse ku mutima w'Imana. Imana yo mu ijuru itugire neza, kandi Imana yo mu ijuru iturengere cyane. Iki gitondo reka nkubwire inshuti yanjye, Imana yakira ubusabe bwawe. Umaze iminsi usaba ngo Imana ikugire neza, ikurenge, umaze iminsi udepoza. Reka nkubwire, Imana yakiriye ubusabe bwawe. Imana yo mu ijuru tugereze, kandi Imana yo mu ijuru turegere cyane. Ndashaka kubwira wowe waheze mu rungabangabo, amadosiye yakumiye mu ntoki, amadosiye yumiye muri classeur. Reka nkubwire inshuti yanjye, waradepoje ahantu hatandukanye byaranze, umaze imyaka irenga 10 udepoza byanga. Ariko reka nkubwire, noneho uyu munsi wa none umuti ni ahandi uri. Umuti ni ukuzamukana dosiye yawe, warangiza ukabanza ukayidepoza imbere y'Uwiteka. Mbere yo kuyidepoza aho wifuza kujya gukora, banza uyidepoze imbere y'Uwiteka. Imana yo mu ijuru tugereze, kandi Imana yo mu ijuru turengere cyane. Haleluya. Tokezo bene avoze mendokia shani egrivasisa mene wisanda is nukizemo. Umva nkubwire inshuti yanjye, Imana ntabwo ijya yirengagiza, Imana ntabwo ijya yirengagiza abantu bayo. Bene wanyu bakwirengagiza, abakubwiye ngo bazagufasha bakwirengagiza, muri biro aho wadepoje barakwirengagije. Ariko reka nkubwire, Imana ntabwo ijya yirengagiza. Dosiye yawe bayisubije inyuma, iz'abandi bazigiza imbere. Dosiye yawe bayisubiza inyuma, iz'abandi bazigiza imbere. Umva nkubwire, noneho dosiye yawe nigezweho, banza uzamuke, banza uzamuke mu buryo bwo kwizera, zamuka mu buryo bwo kwizera, uzamuke mu buryo bwo kwizera. Nurangiza wumve yuko Imana ishoboye ibintu byose. Reka kubwira ibibazo byawe, reka kubitangariza yuko uri umunyantege nkeya, reka gutangariza ibibazo byawe yuko udashoboye, reka gutangariza ibibazo byawe yuko nta kintu ubashije kuba wakora, reka gutangariza ibibazo byawe ubukene bwawe. Umva nkubwira, ahubwo tangariza Imana ibibazo ufite. Reka ayiwitsa andokize grome. Tangariza ibibazo yuko ufite Imana, bitangarize yuko ufite Imana, wibitangariza amaganya, bitangarize yuko ufite Imana, wibitangariza nekita, wibitangariza amarira, bitangarize yuko ufite Imana, wibitangariza kwiganyira, bitangarize yuko ufite Imana. Umva nkubwire, banza uha agaciro Imana mbere yo kugira ibindi bintu byose uha agaciro. Banza uha agaciro Imana. Nuha agaciro Imana, reka nkubwire, Imana ntabwo izirengagiza ibyawe. Imana yo mu ijuru tugire neza, kandi Imana yo mu ijuru turengere cyane. Reka mbabwire inshuti zanjye, igitondo nk'iki ngiki cy'umugisha, muvuge ngo amen. Tokezo beni avoze mendos, vuga ngo amen. Shani wisandahiya. Imana yakira ubusabe bwawe, Imana yakire dosiye yawe. Imana yo mu ijuru tugire neza, kandi Imana yo mu ijuru turengere cyane. Atoshani ebone enoshika ya binigayi. Dusome ijambo ry'Imana, dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya kabiri cy'Abami, igice cya 19, umurongo wa 14. Wumva umuntu wagutse, amaze kwaguka, arangije yumva yuko Imana ariyo ishoboye ibintu byose. Umurongo wa 14 haravuze ngo: "Bukeye intumwa zishyikiriza Hezekiya urwandiko, ararwakira, ararusoma." Yarabanje ararusoma. Hezekiya ahera ko arazamuka ajya imbere, arazamuka ajya mu nzu y'Uwiteka, aruramburira imbere y'Uwiteka. Amen. Uru rwandiko rwa Hezekiya rwari rwuzuyemo ibitutsi byo kumutuka. Uru rwandiko rwa Hezekiya rwari rwuzuyemo ibitutsi byo gutuka Imana. Uru rwandiko yararebye asanga ntabwo yarudepoza muri Minisiteri y'Ingabo, arebye asanga ntabwo yarudepoza mu bakomeye. Arangije aravuga ngo: "Nta handi hantu ngomba kubanza kurudepoza, reka ndudepoze imbere y'Uwiteka." Imana yo mu ijuru tugereze, kandi Imana yo mu ijuru turengere cyane. Uyu ni umugabo bita Sanekaribu, ngo yari yamwandikiye amagambo yo kumutuka, amwandikira amagambo yo gutuka Imana. Ariko ngo akimara kurudepoza imbere y'Uwiteka, wumva nkubwire inshuti zanjye, mureke mbabwire inshuti zanjye, ikintu kibyica nta kindi, ni uko abantu biringira abakomeye kurenza kwiringira Imana. Abantu biringira abanyabwenge kurenza kwiringira Imana. Abantu biringira abahanga kurenza kwiringira Imana. Abantu biringira inshuti kurenza kwiringira Imana. Reka nkubwire inshuti yanjye, iringira Imana mbere yo kugira ngo ubanze wiringire abantu. Banza wiringire Imana. Niwiringira Imana, Imana izakubera ibyiringiro. Hezekiya ngo yaragutse yiringira Imana, yiringira imbaraga z'Imana, yiringira gukora k'Uwiteka. Amaze kwiringira izo mbaraga, arangije ngo urwandiko araruzamukana, arushyira ku meza imbere y'Uwiteka. Arangije ngo arusomane umubabaro. Amaze kurusoma, nta kindi cyari gisigaye, yaravuze ngo: "Ibisigaye Uwiteka byimenye." Imana yo mu ijuru tugire neza cyane, kandi Imana yo mu ijuru turengere cyane. Nimba abana b'abantu bazi gusoma, ndashaka kubabwira ngo n'Imana izi gusoma. Reka nkubwire dosiye zawe, reka nkubwire inshuti yanjye, Imana yabasha kuzisoma. Imana ngo irangije isomera runo rwandiko ku meza. Imaze gusoma runo rwandiko, ngo irangije itanga igisubizo cyiza. Imana yo mu ijuru tugire neza, kandi Imana yo mu ijuru turengere cyane. Irangije ngo ihite ishaka igisubizo kinyuze umutima wa Hezekiya. Imana ishaka igisubizo kinyuze umutima wawe. Imana igushakira igisubizo kinyuze umutima wawe. Imana yo mu ijuru tugire neza, kandi Imana yo mu ijuru turengere cyane. Imana igushakira igisubizo. Mukobwa, Imana igushakira igisubizo. Musore, Imana igushakira igisubizo. Mugabo, Imana igushakira igisubizo. Mubyeyi, Imana igushakira igisubizo kinyuze umutima wawe. Imana yo mu ijuru tugire neza, kandi Imana yo mu ijuru turengere cyane. Imana ngo ihita ishaka igisubizo kinyuze umutima wa Hezekiya. Haleluya, haleluya! Vuta lora sime mone vosa. Imana igushakira igisubizo kinyuze umutima wawe. Imana ishimwe. Imana igushakira igisubizo kinyuze umutima wawe, kandi Imana nishaka igisubizo kinyuze umutima wawe, reka nkubwire, abakurwanyije bazaceceka. Imana nishaka igisubizo kinyuze umutima wawe, abavuga ngo ntabwo uzarenga aho uri bazaceceka. Abavugaga ngo zegarayi, abavuga ngo uzapfura imbwa bazaceceka. Imana nishaka igisubizo kinyuze umutima wawe, reka nkubwire, izacecekesha amagambo y'abana b'abantu. Imana yo mu ijuru tugire neza, kandi Imana yo mu ijuru turengere cyane. Imana ngo irangije, imaze gusoma runo rwandiko, Imana igusomera urwandiko. Imana nigusomera urwandiko iki gitondo, Imana igusomera urwandiko. Imana nisoma urwandiko rwawe, ayiwitanda binifa izi. Imana nigusomera urwandiko mu izina rya Yesu. Imana nigusomera urwandiko. Imana nisoma urwandiko rwawe, reka nkubwire, iri buze kubonamo igisubizo kinyuze umutima wawe. Imana nisoma urwandiko rwawe, iri buze kubonamo igisubizo kinyuze umutima wawe. Imana nisoma urwandiko rwawe, iri buze ku andokiya bugayi, iri buze kuguha igisubizo cyiza. Imaze gusoma runo rwandiko, umva ukuntu, umva igisubizo yamuhaye. Yahise ihamagaza umuhanuzi. Haleluya! Iki gitondo Imana iguhamagariza umuhanuzi, inshuti yanjye. Imana iguhamagariza umuhanuzi uvugana nayo. Imana iguhamagariza umuhanuzi ukorana nayo. Imana iguhamagariza umuhanuzi ubana nayo. Imana yo mu ijuru tugirire neza. Irangije ngo ihamagara Yesaya. Umurongo wa 20, umva ukuntu yavuze. Umurongo wa 20, Imana ikimara gusoma uru rwandiko Hezekiya yari yarambuye imbere yayo, Imana ngo yahise ihamagaza Yesaya. Ngo ijambo riratubwiye ngo ku murongo wa 20 ngo: "Hanyuma Yesaya mwene Amosi atuma kuri Hezekiya ati: Uwiteka Imana ya Isiraheli iravuze ngo haleluya, kuko wayisabye kukurengera. Tandoze rora bini andosi kuri sane Kareba, umwami wa Ashuri. Imana irabikwemereye. Imana yemere ubusabe bwawe. Imana yemere ubusabe bwawe, inshuti yanjye. Imana ibwemere. Imana niyemere ubusabe bwawe. Imana niyemere ubusabe bwawe. Reka nkubwire, imyaka umaze iri buze gushakamo igisubizo Imana. Igihe umaze wirukankana amadosiye, Imana iri buze gushakamo igisubizo. Igihe umaze uri ku gisasiro urwaye, Imana iri buze gushakamo igisubizo. Igihe umaze utegereje urubyaro, Imana iri buze gushakamo igisubizo. Igihe umaze utegereje urushako, Imana iri buze gushakamo igisubizo. Imana yo mu ijuru itugire neza, kandi Imana yo mu ijuru iturengere cyane. Reka nkubwire, Imana nisoma urwandiko rwawe, igihe umaze iri buze kugitesha agaciro. Umva nkubwire, igihe ibibazo bikumazeho, Imana iri buze kugitesha agaciro. Igihe umaranye uburwayi, Imana iri buze kugitesha agaciro. Umva nkubwire, we nginga Imana, inginga Imana, nirangiza igusomera urwandiko. Haleluya! Imana nigusomera urwandiko. Imana nisoma urwandiko rwawe. Imana nisoma urwandiko rwawe. Imana yo mu ijuru nitugireze, kandi Imana yo mu ijuru niturengere cyane. Bene wanyu barakwirengagije, urwandiko rwawe banga kurusoma. Imana nigusomera urwandiko. Tosharola bini avo. Umva nkubwire, inshuti yanjye, abakomeye barakwirengagije, ntibasoma urwandiko rwawe. Imana igusomera urwandiko. Umva nkubwire, ariravasi dosiye zawe zabuze abazisoma. Hamwe baraguhamagaye, ahandi ntibaguhamagara. Uyu munsi Uwiteka gusomera urwandiko. Noneho Mana yo mu ijuru tugire neza cyane. Zamuka mu kwizera, zamuka mu kwizera, zamuka mu kwizera, zamuka mu kwizera. Nurangiza ubwire Imana, uyibwire ibibazo byawe. Ibibazo byawe bibwire Imana ufite. Haleluya! Imana nayo, ndashaka kukubwira ngo iri buze kwigaragaza muri byo. Imana yo mu ijuru tugire neza, kandi Imana yo mu ijuru turengere cyane. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru, ikintu yakoze, yahise irengera Hezekiya, iramurengera, iramutabara. Haleluya! Kubera ko yari yamaze kwemera ubusabe bwe. Imana uyu munsi nkwifurije kugira ngo yemere ubusabe bwawe. Imana niyemera ubusabe bwawe. Umaze iminsi usaba, umaze iminsi usenga, usenga uva mu Mana: nkeneye ko umpuza n'umuntu wanjye, nkeneye ko umpuza n'inshuti zanjye. Uyu munsi Imana yemera ubusabe bwawe. Imana niyemera ubusabe bwawe, iri buze kuguhuza n'akazi kawe. Imana niyemera ubusabe bwawe, iri buze kuguhuza n'abana bawe. Imana niyemera ubusabe bwawe, iri buze kuguhuza n'umuryango wawe. Imana niyemera ubusabe bwawe mu izina rya Yesu. Imana niyemera ubusabe bwawe, iri buze gukuraho akarengane ku buzima bwawe. Imana niyemera ubusabe bwawe, iri buze kubaka amateka mashya. Imana yo mu ijuru tugire neza, kandi Imana yo mu ijuru niturengere cyane. Imana niyemera ubusabe bwanyu. Dusenge, dusenge, tubwire Imana, tubibwire ngo: Mana, yemera ubusabe bwacu. Imana yemera ubusabe. Imana yakire dosiye yawe. Tugiye kubwira Imana ngo: Mana, akira dosiye yacu. Ugiye kubwira Imana mu ruhande rwawe, uyibwire ngo: akira dosiye yanjye. Wowe uri mu Rwanda, ugiye kubwira Imana, uyibwire ngo: akira dosiye yanjye. Wowe uri muri nepayasi memo negrome, uri muri diaspora, nyemerera ubwire Imana ngo: akira ubusabe bwanjye, akira dosiye yanjye. Umva nkubwire, inshuti yanjye, wowe umaze iminsi wumva uri mu karengane, ubwire Imana muri ino sengesho tugiye gusenga, uyibwire ngo: akira dosiye yanjye. Haleluya! Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru yakire dosiye yawe. Mana nziza kandi Imana ikomeye cyane, Mana y'imbaraga nyinshi kandi Imana y'ubutware bwinshi, tokezo beni avozemeni nepivoze mando kizegraye nosharira bini kizegrome, mu izina rya Yesu Kirisito rifite imbaraga, nyemera wakira ubusabe bw'abantu bawe. Nyemera wakira ubusabe bw'abantu bamaze iminsi bagusaba. Akira dosiye zabo. Numara kwakira dosiye zabo, zisome. Numara kuzisoma, unyemerere, Uwiteka Nyiringabo Imana, ubahe amagambo y'ihumure. Toshalola benefosimango mepaya simemone vosayi talola simengo zalola binikita jazimemo nevosisa etandozelola binigrayi with anabofayas. Ndagushimiye Mwami, ndagushimiye kuba ko wakiriye ubusabe bw'abantu, ndagushimiye kubera yuko wakiriye ubusabe bw'abantu, wakira ubusabe bw'abantu. Mana wo mu ijuru, tugire neza, wakiriye ubusabe bw'abantu, wakiriye ubusabe bw'abantu barwayi, wakiriye nekita, wakiriye dosiye z'abantu barwayi, wakiriye dosiye z'abano bantu bamaze iminsi birukankana amadosiye, wakiriye dosiye zabo. Kandi Uwiteka Imana, ugiye kubaha igisubizo cyiza, ugiye kubaha igisubizo cyiza. Ndagushimiye kuba kubahaye igisubizo cyiza, ugiye kubaha igisubizo cyiza. Ndagushimiye kubaha igisubizo cyiza kinyuze imitima yabo. Urakoze cyane Kristo, urakoze kuba kuhesheje icyubahiro, urakoze kubera yuko Uwiteka Nyiringabo Imana utanze igisubizo na bano bari baheze ku bisasiro, Uwiteka Nyiringabo Imana, bakabyuka mu izina rya Yesu Kirisito rifite imbaraga. Mana nziza kandi Imana ikomeye cyane, ndasenya imbaraga z'abadayimoni bateza ubwoba, ndasenya imbaraga.